Pastor turabashimiye mutugejejeho amagambo menshi kandi ngiye mpamya ko ashobora kugira icyo amara mu buzima bwa buri munsi bw'umukristo ndetse mwatugejejeho na message nziza y'ubugingo cyangwa se y'umwuka nk'uko mubyemera ariko se nkabaza ni nka message y'umubiri mwageza ku bantu turi kumva uburyo kitoshobora kwirinda iki indwara yateye ya coronavirus ndabona ku meza yawe hariho arukora hari sinzi nimba kubanga bw'ibyuma bari kwigaragaza ni iki none mwagenera abakristo mu buryo bwo kwirinda indwara kuko hari abantu bavuga ati twebwe tuzasenga Imana idukize ibyo gukora bintu kise byanditse muri bibiliya ni iki mwagenera ku bantu natari mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri umuntu ayirinda te ubaje ikibazo cyiza cyane rwose rega burya umubiri ngo roho igomba gukora mu biri muzima kandi Yesu yaravuze nanone ni Paulo ngira ngo wabivuze ngo imibiri yanyirarindwe ngo kugeza ubwo umwami wacu Yesu Kristo azahishura imibiri nayo igomba kurindwa Imana yavuze ko imibiri igomba kurindwa kandi iyo mibiri nayo tujya dutanga ibitambo kugira ngo tube dukoreye Imana mu buryo bukwiriye bushyitse imibiri niyo dukoreramo niyo umwuka w'Imana akoreramo imubiri niwo utuma ufata inzira ukagihunaka ukajya kubwiriza ubutumwa bwiza ufata inzira ni ukuvuga ngo umubiri rero urarindwe noneho rero nabwira abakristo baduteze amatwi mu gihe cya none bagerageze gukurikiza amabwiriza leta itanga kuko buriya leta burya hari ibyo ibwiriza abantu bituma imibiri yabo ibasha kumererwa neza gukaraba intoki kwambara utudufuka ku munwa gukoresha za rukora bazifite ibyo ni ngombwa cyane kugira ngo twirinde no mu buryo bw'umubiri kuko umubiri nugira ikibazo roho ntizakorera ntizabona ikorera igomba gukorera mu mubiri muzima umva rero icyo ngicyo abakristo baduteze amatwi bose babyumve ko kubahiriza amabwiriza nabyo ari ngombwa kandi ayo mabwiriza mu gihe ntacyo yangiza ku bukristo bwacu kuko burya ni ibintu bikomeye kuko iyo ari birebana n'ubukristo byangiza ubukristo cyo ntabwo tugiye umurongo neza ariko mu bintu bitabangamiye ubukristo tugomba kubyubahiriza kandi tukabona ko natwe bifite umumaro numva ari cyo navuga ikindi nakongeraho nuko mu gihe cya none dusohoyemo abakristo bakwiye kurushaho kuzirikanana kandi bakazirikana abaturanyi babo bagafashanya mu gihe nk'iki gikomeye waba nta kintu yabonye cyo kurya akafasha mugenzi we waba abona mugenzi we afite ibibazo akamwunganira cyane muri iki gihe gikomeye gutya Imana nibwo irimo kugenda yitegereza ko imbuto zacu zimwe duhora tuvuga munse twavugaga mu nsengero ibyo twahoraga tubwira duhamya imbere y'abantu duhamya imbere y'abahamya benshi Imana iragenga irebe neza ko igihe cyo kwera imbuto gihari kuko tugomba kwera imbuto mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye murakoze cyane turabashimiye dushimiye umukozi w'Imana missionnaire Eric twari turi kumwe muri iki kiganiro twagiranye kitari gitoya ndetse nawe mwari mwadukurikiye turabashimiye kuba mwabanye natwe kuba tugejeje aho tugisohoreje tubibutsa gukora subscribe tubibutsa gukora like tubibutsa gukora share ndetse nyunganizi yanyu hasi turayikeneye waba yifuza kugira icyo yabaza uyu mushumba nuko giyo hasi gato muri comment mukagira icyo mwandika mu mukene twakongera tukamubagereraho tukamuganiriza ndetse ubutumwa bwanyu tukamubashyikiriza nk'uko buri turabashimiye rero kandi Imana ikomeze ibahe umugisha mukomeze kubahiriza amategeko ya leta nk'uko umushumba waza bitubwira turifuza kugira abakristo bazima mu mwuka ndetse no mu bakristo bazima mu mubiri Uwiteka Imana nabahe umugisha murakoze